Mukabujeniya Josephine yavuze ati: "Rugema we, akebo kajya iwa Mugarura." Abantu mwishimiye ko Rugema arimo kwishyura ibyo yakoze tumenyane. Itangishaka Françoise yavuze ati: "Imana ishimwe pe." Ubwo Iribagiza turamukunda, ababibona gutyo musige like hano kuri Emile na Camarade, turabakunda. Ayiwe, Imana ishimwe ubwo Iribagiza abyutse kandi ndishimye bitavugwa pe. Ngewe ndumva kuwa mbere ari kera. Rurangirwa wacu twemera cyane, karibu, sister wawe aragukumbuye. Abantu mwasetse nkange murihe ko Rugema we ababaje? Ariko ngiye kwisengera kabisa kubera ko kwishima like irakenewe, abashu nkunda. Musabirema yavuze ati: "Ayi ayi ayi, impundu ni iz'Uwiteka, nashimwe Imana Nyiringabo ikanguye umukunzi wacu Iribagiza." Munezero Mary yavuze ati: "Abishimiye Iribagiza ko akangutse muze dushimire Imana, dushimire na Emile na Camarade." Mukarwego Claudette yavuze ati: "Shimwa Mana kuba Iribagiza akangutse mu buzima, umuti wakoze ubwo yibutse wa muringa wa Camarade bafite, murakoze cyane, turanezerewe." Uwizeyimana Claudette yavuze ngo: "Wow, mbega byiza, Iribagiza yakangutse." Muhawe n'Imana Benita yavuze ngo: "Ahwi, Iribagiza yibutse byose, Imana ishimwe, turabakunda cyane." Kevine Uwase: "Abibuka ko Camarade na Emile bavuze ko Iribagiza yibuka umuringa bafite azaba yakize none akaba yakangutse awuvuga tumenyane." Wow, Iribagiza arakangutse, mbega byiza, filimi igiye kuryoha. Nyandwi Dani: "Hahahaha, Nyirantambara na Fabiola murashimishije pe. Ko Iribagiza akangutse musigaye he?" Stefani Mucyo yavuze ati: "Abishimiye ko Iribagiza yakangutse nkanjye mumbabarire munkandire ku ifoto yanjye, nimurangiza mumpe like kandi ndabakunda cyane." Mariya Nakabonye: "Imana ishimwe cyane kuko imbaraga zari zirangiye, Imana igaragaje Iribagiza akangutse kandi umuti wakoze akazi." Nimba nawe ushaka ko tuzagusomera comment, andika ushyireho amazina yawe ya nyayo kugira ngo tuzajye tubasha gusoma comment zanyu, kandi ukande subscribe kuri iyi channel.